Ubumuga mfite ni bwo kutabona. Bwatangiye mfite imyaka 7. Enoke yatekereje neza kubwo kuza agakusanya abantu bafite ubumuga, ndetse agira n'inkunga runaka bagenera. Ibi ni byiza, bituma n'abandi wenda barushaho gutekereza byimbitse. Hari n'umuntu ubifite mu mutima we, ariko ntatekereze, mbese ntibigere aho yumva ko hari uburyo runaka yakwiyoruganiza akagira ibintu bifatika nawe yakora nk'ibi ngibi. Ariko ubu ngubu byatanze isomo, kandi ari abafite ubumuga bwabo banezerewe, byabanejeje, ariko kandi n'abatabufite barebeyeho, hari icyo byabakanguyeho mu mitekerereze no mu myumvire yabo muri rusange. Abahanzi icyo bakwiye kumwigiraho, burya guhanga ni kimwe, ariko no gushyira mu bikorwa ni ikindi. Ibyo duhanga reka nabyo tubishyire mu bikorwa, ariko twe no gutekereza kuririmba gusa ngo uhagarare imbere y'abantu uririmba, ahubwo tugire imitekerereze yindi irenze ibyo ngibyo, kugira ngo ibyo biturimo tubisakaze muri rubanda kandi bibagirire akamaro. Imbogamizi zo duhura nazo ni nyinshi, ariko iza mbere ni uguhezwa muri rusange. Ariko burya umuntu ahezwa bitewe nanone n'ubumuga afite. Yaba ari umuntu utabona, burya aba afite ukuntu ahezwa bitandukanye n'uko umuntu ufite ubumuga bwo kutumva cyangwa kutavuga ashobora guhezwa, no kumva yuko mbese akenshi uba usanga mu myumvire y'abantu hakirimo kuba kumva yuko niba umuntu afite ubumuga runaka adafite n'ubushobozi bwo kuba yagira ikintu, igitekerezo gifatika yatanga cyagirira rubanda akamaro, cyangwa se nawe ngo yigirire akamaro. Kandi mbese bakumva yuko kuba ubumuga buhari nta mumaro wundi nawo ugihari ashobora kuba yatanga. Ni ukuduha urubuga tukagira natwe umusanzu dutanga mu gihugu ndetse no mu miryango, yaba ari ukuduha ako kazi mu buryo bufatika bitari ibisanzweho, mbese bakatwugurura inzira ahashoboka hose twahagera, ariko kandi bakamenya no kutworohereza, kubera ko imbogamizi twe ziba zihari nyinshi, bitandukanye no ku muntu wenda udafite ubumuga, mbese akagira uburyo tworoherezwa mu nzego zigiye zitandukanye, kugira ngo tubashe kugira natwe dutunge imiryango yacu, ndetse tugire natwe umusanzu dutanga ku gihugu cyatubyaye.